Today we are going to start by biology senior 4. Let me explain biology deeply so that you may know the importance, how the knowledge about the biology can help you to learn clearly biology without delaying. Let's get started. Biology. Mu Kinyarwanda ni ukwiga ibinyabuzima. Ibinyabuzima harimo ibimera, harimo inyamaswa, kureba ese ubundi ibimera bibaho bite, ese bikura byagenze bite, ese ko tubwirwa ko biduha umwuka mwiza biduha mu buhe buryo, ese ko bikoresha izuba kugira ngo bibeho, bigenda bite kugira ngo bikoreshe izuba bibeho, twiga ukuntu umuntu ukuntu arwara akaba yakira, ese bigenda bite umubiri w'umuntu, ese n'ibindi bitandukanye ku kiremwa muntu ndetse no ku binyabuzima muri rusange. Tudatinze tugiye gutangira tureba kwa aya mayuniti tuziga kugira ngo tugende twunguka ubumenyi muri yo, tumenye ese iyi biology senior 4 ifite iki, tuzayikuramo iki n'ubundi bintu bitandukanye. Tudatinze reka nze iki gitabo cyasohowe muri 2019 mu kwa mbere. Ni REB yagisohoye, ni CBC ya biology. N'indi myaka tuzagenda tuhareba, ariko duhereye mu wa kane hasi kugira ngo tuzamuke turi kumenya byinshi duhereye hasi. Tudatinze iki gitabo nk'uko babwiye ni REB yagiteguye, ni umutungo wayo, cyagenewe umunyeshuri ndetse ubu ni ubusobanuro nyine bwo bashatse kuvuga ku gitabo kugira ngo kijye hanze, cyagenewe abanyeshuri. Unit ya mbere kanze tuyitangire cyanditswe na Dr. Irene Ndayambaje, ya Director General of Rwanda Education Board cyangwa se ni umuyobozi wa REB. Tudatinze kadutangire turebe aya ma uniti uko ameze n'ubumenyi tuzagenda tuyakuramo. Uniti ya mbere, so unit 1 is introduction to biodiversity, meaning of key ecological terms of biodiversity, identification of biodiversity, calculation of Samson index, sampling technique to assess the distribution and abundance of organisms, Pearson linear correlation. That is unit 1. So, number 2, unit 2. Introduction to classification. Taxonomic, Heritage, 3 domains, Archaea, Bacteria, and Eukarya. 5 kingdoms of organisms. Economic importance of bacteria. Common bacterial disease in plant and animals, structure and classification of virus, dichotomous key of identification of organism. Unit ya kabiri ni classifying inyamaswa, kavuga ngo izi nyamaswa wenda zifite urutirigongo ziri muri ubu bwoko, izi nta rutirigongo zigira ziri muri ubu bwoko, izi nyamaswa zororoka na ruko ebyiri zihuje ibitsina ziri muri kategori, izi zororoka nta bidasabye nk'uko bihuza ibitsina n'ibi nabyo biri muri kategori. Ni gutyo turebe n'ama five kingdoms, aho tweho kingdom tubarizwamo nk'abantu, ese duhuje n'ihene wenda muri kingdom imwe, ese izi
izi nyamaswa zikurura inda nk'inzoka ise ziri muri kingdom tuzagenda tubibona. Unit number 3 is microscopy, compound light microscopy, magnification and resolution of compounding light microscopy, electronic microscopy. Ya tuzareba zira microscopy zikora muri laboratoire kwa muganga, ese zikora zite, ese ni gute umuntu azikoresha agiye kureba wenda aka utu dusimba duto cyane tuba tutarebeshwa amaso nka microscope, nka microbe or bacteria, ya like virus ya. Unit number 4 is cell structure and specialization. Ultrastructure of the cell, cell organelle, specialized cell. Ya tuzareba cell n'uturemangingo tuba tugize muri kinyabuzima cyose kiri ku isi. Tuzareba ese cell ikozwe ite, ese ifashe iki, imaze iki, izi organelle ziba zirimo zite, zikora zite, zimaze iki, ese ubundi zitarimo ni icyo kibazo cyabaho. Ya nibyo tuzabireba nabyo muri unit. So unit number 5 is diversity or specialized tissue. Specialized plant, animal tissue, level organization, cell tissues, organ and system. Advantage and disadvantage of being unicellular or multicellular. Ya tuzareba tissues ni iki? Iyi diversity or specialized tissue iyi unit tuzayigaho cyane nayo tureba ese akamaro ko kuba unicellular or multicellular. Unicellular no kugira cell imwe, mu gihe multicellular kugira amacellular menshi. Tuzabona n'ingero zabyo nta kibazo. Unit number 6 is testing for biological molecule. Ukuntu wa testinga ama biological molecule nka carbohydrate, protein, lipid and vitamin. Unit number 7, carbohydrate and lipid. Class of monomers, ring form of alpha glucose and beta glucose, formation and breakdown of glucosidic bond. We see deeply what is the carbohydrate and lipid. So number 8 is protein and water. Protein structure and denaturation of protein. Water. So number 9 is vitamin and minerals. Without delaying, let's get started. Unit number 10 is enzymes. Unit 11 is principle of gas exchange system in human or in plant, how the gas exchange work. Yeah. Unit 12 is gas exchange in plant. Unit number 13 is growth and development in plant and animals. Unit 14 is support and locomotion. What helps an animal to move from one place to another? We will see them. Classification. Number 15 is classification and patterns of disease. Number 16 is asexual reproduction in plant. Types of asexual reproduction. What is asexual reproduction? We looked at them. Sexual reproduction in plant is in unit number 17. We will see them after. Unit 18 is microbiology. Unit 19 is culturing microorganisms. We will see them. Unit 20 or last unit is biotechnology and its plant. Those units are the one we will cover in senior 4 if the time allows us to do them. So without delaying, we are going to start about unit number 1, which called Introduction to Biodiversity. We are going to see what is biodiversity, what is the importance of them. Unit 1 is Introduction to Biodiversity. Key unit competence is explain how diversity is threatened by climate change and human activities. Hano tugiye kureba ne ko diversity ni nk'ibinyabuzima cyangwa se
ibinyabuzima ibimera inyamaswa uko impindagurika ry'ikirere ndetse n'ibikorwa bya muntu byangiriza ibidukikije ya harimo ibimera ndetse n'inyamaswa ibyo tuzaba tureba tukavalinga ni nituba turangije iyi uniti Learning objectives. By the end of this unity, I should be able to define the terms, species, ecosystem, Manish explained that biodiversity is considered that it's three different levels, evaluate the consequence of loss of biodiversity, characterized the biotic and abiotic component of that, define Rwanda's ecosystem, example, freshwater, marine, and terrestrial, applying some index of diversity, explain the importance of random sampling and determining the biodiversity of an area, use suitable survey method such as frame quadratic, linear, and belt transect to assess the distribution and abundance of organisms in local area, use Pearson linear correlation to analyze the relationship between the distribution and abundance of species and abiotic or biotic factor. Recognize that the biodiversity of the earth is threatened by human activity and climate change. Here, let me explain them in Kinyarwanda so that you may understand them clearly. Ku mpera z'iyi uniti, buri munyeshuri uri gukurikirana iyi video cyangwa se wize iyi uniti, araba ashobora gusobanura aya magambo akurikira cyangwa se yayasubiza abaye ari nk'ikibazo bamubajije. Species turaza kubona icyo ari cyo, ecosystem turabibona, niche turaza kubona icyo ari cyo, turaza kubona ni gute ibidukikije cyangwa se biodiversity na environment bishatse gutandukana ariko rito. Biodiversity harimo ibimera ndetse n'ibinyabuzima cyangwa se inyamaswa. Turaza kubona uburyo bifatwamo marevo atatu atandukanye. Turaza kubona uko abiotic and abiotic ni iki. Turaza kubona uburyo ingaruka zo kubura nyine ibinyabuzima cyangwa se loss of biodiversity. Turaza kubona turaza gukoresha iyi Pearson cyangwa se Pearson linear correlation turaza kubona icyo ari cyo. Turaza gukoresha iyi Samson's index of diversity ni uburyo ukarikira ibinyabuzima biri mu gace runaka ukoresheje method, ndetse turaza kubona n'ibindi. Ibi byose turaza kubimenya neza ku buryo buri umwe yabikora akabishobora. Ibi bibazo ntabwo tugiye kubikora nonaha, ahubwo mwakwiyoganiza muri nk'abantu batatu cyangwa se babiri gusa. Mw'ibihe bya COVID biragoye guhura kuko bitemewe mu buryo bwo kurwanya iki cyorezo cya COVID, ariko ubaye muri nka babiri wenda mugashyiramo metero mugakurikiza ingamba za leta cyangwa se za minisiteri y'ubuzima nabikora, hanyuma ukaza mukareba mu gitabo mukareba ko mwabikoze neza, byabafasha bigatuma mukomeza kongera ubumenyi. Kanze gato tubirebeho. First one is name of the species not found elsewhere that attract tourism and locate where it is found. Iki kibazo yamagisubiza. Number two, Mashuza is mineral cutlery in western province in Rusizi Rift that contribute to biodiversity of Rwanda. Give any other two locations. Here you can say in Rubavu,
And you can make your own research and answer these questions. Meaning of key ecological terms and biodiversity. We are going to see the different terms we use in biodiversity, like ecological, what is ecological terms of biodiversity, we are going to see them, like species and others. So without delaying, let's see, the first one is called species. What is species? In this definition is species is a group of closely related organisms which are capable of interbreeding to produce fertile offspring. This is a simple definition you can say about species. With my explanation is species ni groupe cyangwa se naga kundi cyangwa se ya groupe y'inyamaswa zihuye zegeranye nyine zihuye mu buryo karemano nyine bisi nk'umugabo n'umugore I mean nk'umugabo wenda n'umwana umubyeyi n'umwana abana babiri bye n'inyina ni gutyo biri close related bishobora kuba byabyarana hagati yabyo ubwo dufatane nk'umugabo n'umugore bigatanga ikinyabuzima gifite ubuzima gishobora kuba kigahumeka nibyo bari kwita fertile offspring. Occasionally, two organisms which are genetically closely related but not of the same species cannot interbreed to produce fertile offspring. For example, you're going to see them. Nk'uko babivuga, hari inyamaswa zishobora kuba zahuza ibitsina ebyiri zikaba zatanga ikindi kinyabuzima ariko kitari kizima nyine gipfuye nibyo bari kwita iyi tamu yitwa infertile offspring. Tugiye kureba examples yabyo. A cross between a donkey and has produced a mole, which is infertile. Thus, a donkey and horse don't belong to the same species. A cross between donkey and horse produce a mole. What is a mole? Which is infertile. Guhuza ibitsina hagati y'ingamiya n'ifarashi cyangwa se indogobe n'ifarashi bitanga muru nk'ikinyabuzima nyine gipfuye kidahumeka nyine gipfuye. Mu gihe donkey and horse don't belong to the same species, ingamiya ndetse n'ifarashi cyangwa se indogobe ntago biba muri species imwe. Nk'uko twabigarutseho hejuru, species ni dufate nk'umuntu ni species, ihene ni species, intama ni species, inkoko ni species, ingurube ni species ukwayo ndetse n'ibindi. Rero gufata nk'ihene wenda n'intama ngo bihuze ibitsina bigira ikindi bibyara, icyo kintu cyavuka ntabwo cyagira ubuzima bitewe n'uko kiba kibyawe n'inyamaswa zitari mu bwoko bumwe cyangwa se zitari muri species imwe. Nibyo hano bari kuvuga babyita mono. Noneho katureba ka kandi batanze lions and tigers belongs to different species. However, when a male tiger mates with female lions, they can have fertile offspring called tiglons. Although
the offspring of female tiger and male lions, male lions called ligers are not fatal. Iyi example ya kabiri iravuga ngo intare n'ibisamagwe ntago biba muri species imwe cyangwa se ntago biba mu muryango umwe ntago bihuje nyine species. Or although the offspring of female tiger and male rhinos correlated are not fertile. Nyine iyo igisamagwe cy'ikigore ndetse n'intare y'ingabo bihuye cyangwa se bihuje ibitsina bitanga ikinyabuzima bita ligers, ntabwo kibaho nyine, kiba gipfuye, ntabwo cyasavayivinga kuko ntabwo ari muri species imwe. Ariko twabonye ko ruguru igisamagwe cy'ikigabo ndetse n'intare y'ingore iyo bihuye bibyara ikinyabuzima kikabaho cyo bita tigers. Ariko aha ntabwo bishoboka. So neither the normal tiger forest dweller and lions are plains dweller, and the archaeological isolated breeding has only been observed in captivity. Ntabwo nubwo bisa biri mu muryango umwe, nubwo byo ubwabyo bitahura ngo bigire ikinyabuzima bitanga, ariko bisa nk'ab'umuryango umwe tuzajya tubibona. Ecological operation group of individuals of the same species which live in particular area at given time. Ecological species ni group y'ibinyabuzima biba aha biri mu bwoko bumwe, wenda nk'inka gusa, biba ahantu runaka mu gihe runaka. Icyo nk'urugero rwabyo mu buryo bworoshye wafata wenda nk'inka kuri ziba ziri mu famu, niko ecological population. Ecological community consists of populations of different species which in the same place at the same time and interact with each other. Ecological community ibigizwe n'ama species atandukanye, wenda nk'inka n'intama. Hari ukuntu usanga ari nk'ifamu ifite inka wenda n'intama bibana, icyo gihe ubyita ko ari ecological community. Ziba zifite ama species atandukanye ariko aba hamwe kandi anakorana, interact with each other. A habitat is a specific area or place in which an individual organism lives. When a habitat is very small, it is regarded as a microhabitat. Most organisms contain several habitats, and one species can have more than a habitat specific in its geographical range. Ni nka kwa kundi mu pariki usanga buri nyamaswa zifite ahantu hazo, nyine nk'intare z'ukwazo, impyisi z'ukwazo, n'izindi nyamaswa gutyo. Nibyo bari kwita niyo habit specific cyangwa se ku binyabuzima runaka bibamo. Ecological niche is the study or the role of organism in its habitat or mode of life of an organism within its habitat. For example, insect pollinating agent and prayers of insectivore. Ecological niche ni umumaro inyamaswa runaka igira yera ahantu runaka. Batanze urugero rw'ama insect cyangwa se utunyamaswa ari pollinating agent. Pollinating agent ni kuri bifata ama garment ya plant cyangwa flowers, then they transfer them to other plant and make the mate and produce some flowers that are and prayers of insectivore, cyangwa se bikaba ari ibiribwa by'ama insectivores, nabyo tuzabibona. So abiotic factor are non-living physical aspects of environment such as sunlight, soil temperature, wind, water, and air. Ni ibikorwa runaka bitari ibinyabuzima cyangwa se bitagira ubuzima,
bishobora guhindura amirima cyangwa se ikirere mu buryo runaka nibyo bita biotic factor. Noneho biotic factor ni igihe climate cyangwa se environment ibidukikije bihindurwa wenda n'ibikorwa bya muntu nibyo bita biotic factor. Are the living organisms in the environment, the include organisms in their interaction with each other. Ni pa kundi binyabuzima yabikorana ari nka bibiri cyangwa se byinshi. Noneho bikorana byo ubwabyo wenda bimwe bibesheje ibindi. Ecosystem is a natural unit consists of biotic and abiotic factors through which energy flows and nutrient cycle. Yeah, ecosystem ni kwa is natural unit consists of biotic. Yeah, ni uburyo kamere biotic and biotic biba biri kumwe bigatanga ama energy bimwe bibihe bintu mbese nka gutya inyamaswa ikarya ibimera igakoramo energy. Iyo noneho dukomeje nutrient pass between different organisms defined pathway. For example, nitrate in the soil are taken up by plant which are then eaten by herbivores which in turn may be eaten by carnivores and recycled by decomposers. And ni kwa kundi ibiryo runaka cyangwa se nitrate zishobora zikurwa mu butaka zifatwa nyine n'ibimera none uzagira mu kimera cya kimera nacyo kikaribwa n'inyamaswa zirya ibyatsi wenda nk'ihene cyangwa se inka hanyuma na ya nyamaswa nayo ikaribwa n'indya nyama ariyo carnivores ya ndya nyama nayo iragerageye igapfa yamara gupfa ikabora yamara kubora ikaribwa na decomposers. Decomposers ni nama bacteria nyine niyo babise decomposers ariyo arya ya nyamaswa ya nyuma yamaze kurya byose. A biome is a group of ecosystems that have the same climate in similar dominant community. The highest level of organization is the entire biosphere. None of a biome is ni group ya ecosystem na ma ecosystem menshi abafite climate imwe and similar dominant community zirimo n'ama community ni population zitandukanye ziba ziri ahantu hamwe population n'ama species atandukanye turaza kubibona noneho bikaba muri biosphere. Biosphere ni nk'isi yose ni kwa byita. The biosphere is the core of the earth's surface, the sea and the air that is inhabited by living organisms and biosphere. The biosphere is made up of all ecosystems. Biosphere ni ikirere, ubutaka, inyanja, ahose haba ubuzima ku isi babyita biosphere muri rusange. Noneho biosphere iba igizwe n'ama ecosystem menshi. Yeah, biosphere is made up of all ecosystems. Those are the diagram of biodiversity. You see trees, human, water, and so on. This is biodiversity in general. You see here we have the giraffe or twiga. There is a tiger. Here we have hano turi kubona ingurube z'ishyamba ni species. Hano turi kubona elephant. We see elephant. Here we have lions. Those, all of them are species. That is the how the species are. So these are our diagram of biodiversity. Biodiversity is defined as the full of range of variety and variability within and among living organisms.
and the ecological complex in which they occur. Yeah, is self-assessment nazikora na muri nka babiri nkuko twabivuzeho mwabikora bikagenda neza. Categories of biodiversity. Biodiversity zigira categories zitandukanye, arizo tugiye kureba ziri mu bwoko butatu cyangwa se categorized into three groups. Genetic diversity, the combination of different genes found within a population of single species and the pattern of variation found within different populations of the same species. Genetic diversity, magambo make, ni uruhurirane rw'ama genes atandukanye, genes n'uturemangingo duto cyane tuba mu nyamaswa. Ayo ma genes akaba ari muri population ya single species, aha kadufate ko population of the single species wenda ari nk'inka ziri muri farm, aba ari species imwe, ariko ari population wenda ari nk'amashyo cyangwa se harimo wenda n'intama gutyo. Noneho nibyo bita genetic diversity, different population of the same species, population itandukanye ariko ni variation cyangwa se ibintu bitandukanye usanga muri populations zitandukanye of the same species zo mu bwoko bumwe bw'ibinyabuzima. So ka kabiri, species diversity, the variety of the abundance of different types of organisms which inhabit an area. Yeah, species diversity ni the variety of different organisms, types of organisms which ni inyamaswa zitandukanye ziba mu gace runaka ariko zitari ubwoko bumwe. Ecosystem diversity, the variety of an area occur within a region or within mosaic patches found in the landscape. Ecosystem diversity ni uruhurirane rw'inyamaswa nako rutuwe n'inyamaswa ariko biri mu gace kamwe, mbese nko muri pariki. Urugero rwabyo mu buryo bworoshye, importance of biodiversity. Biodiversity cyangwa se ibimera ndetse n'ibinyabuzima twakwita nk'ibidukikije bitanga umumaro cyane. Biodiversity contribute to ecosystem goods and services. Goods and services. Ecosystem goods and services include provision of air, bitanga ibitunga umuntu cyangwa se ibiryo, bitanga umwuka, bitanga ibicanwa, bitanga ndetse n'imiti. Turaza kubibona hasi iyo miti uko imeze. Bitanga energy, bitanga n'amazi meza. Nitrogen cycling such as carbon, water, nitrogen cycle by microorganisms and the primary production by photosynthesis. Ibi tuzabibona muri chapter photosynthesis, na akanyamiti nako kari hasi tuzabibonaho uburyo biodiversity, uburyo photosynthesis ikorwa, uburyo ibimera bibaho ndetse n'ibindi. Cultural or aesthetic services, recreation, ecotourism, cultural and religious inspiration. Tuzabona ukuntu nyine ibimera bigenda ubundi mu bisanzwe bikurura ba mukerarugendo bakiga baba bari gusura mu parike, binjiza dovize nyine bitanze umumaro ku gihugu. Iyi niyo miti bino bimera bishobora kuvamo imiti mu buryo butandukanye. The threat and the consequence of biodiversity loss, cause of biodiversity loss, habitat loss and the degradation of environment. Hano ni ibintu bituma ibidukikije byangirika ibyo ari byo cyangwa se ibi bimera ndetse n'ibinyabuzima nk'uko biodiversity twajya tubibona. Hariho gutema amashyamba ndetse no kuyatwika, ibinyabuzima bimwe birapfa ibindi bikazimira. Iyo bizimiye rero
tuba turi kwangiriza ibidukikije nubwo wenda ibikorwa bya muntu baba bari gukora babiteza imbere ariko ku binyabuzima babiri kwangirika nk'ababiologist aba ari ukwangiriza. Introduction of invasive alien species and general modified introduction of invasive alien species and generally modified organisms. Nka kwa kundi ushobora gufata inyamaswa wenda zisanzwe ziba ku mugishwati none mwa mushaka gutema amashyamba cyangwa se mugiye kuyatwika wenda kuma wenda ku nyungu za leta cyangwa se z'abaturage inyamaswa zimwe mukazimura wenda muzijyana muri nyungu icyo gihe nizigeramo inyungu kuko zitamenyereye ntabwo zizabaho neza ndetse zimwe muri zo zizagenda zipfa. Nibyo kuri iyi mbi bashatse kuvuga. Pollution, human activity such as excessive use of fertilizer and increased pollutants from industry and domestic sewage affected biodiversity, they contribute to the alteration of the flow of energy, chemicals and physical constituents of the environment, and hence species may die as a result of toxic accumulation. Pollution kuri umuntu afata amafumbire akayashyira mu butaka wenda ashaka kugerageza imyaka noneho byagera nyuma ya myaka ubutaka kuko umenye ifumbire cyane ngerwe bukabumba icyo gihe iyo hageze nk'ikinyabuzima kiba mu iryo taka wenda kikarya ibintu biri kubivamo gishobora kwangirizwa na ya fumbire abaye nyinshi mu butaka. Iyo fumbire akenshi usanga yavuye mu nganda wenda ari imyanda runaka bashyize ahantu birangiriza. Over exploiting of natural resources ni ugucukura umutungo kamere birenze ku buryo nyine byangiriza ibidukikije. Increase hunting, fishing and farming in particular area with the decrease and loss of biodiversity due to excessive and continuous harvesting without leaving enough time for organisms to reproduce and stabilize in their natural habit. Ni kuri ya muntu wagiye ararobye abahize inyamaswa mu maparike ziragiye zirashize ntibazihe wenda igihe runaka ko zimanze nazo ubwazo zororoke ibyo bituma ibinyabuzima bangiriza ibidukikije kuko inyamaswa nazo ziri mu bidukikije ndetse n'amafi nk'uko bagiye babivuga mu nyanja. Climate change, it is the change of pattern of weather related changes in ocean reef surface and glacier sheet due to global warming result from man's activity, increased global temperature and resulted into melting of icebergs, rising sea level and soft flooding coastal area, eventually affecting the niche. Climate change ni kura ihinduka ry'ikirere ishobora kwangiriza ibidukikije wenda hakagwa nk'imvura nyinshi rikarindura imisozi cyangwa se izuba rikaba ryinshi rikangiriza amashyamba. Consequent of loss of biodiversity. Desertification katwe gutinda cyane wenda bidufata umwanya munini katubivugaho. Desertification authored by scientists to be consequence of climate change has been considered to be related to forestation, trapping, water cycles, soil structure, even torrents, rainfall in the air. Desertification ni kuriya climate change ibaho noneho wenda hagashyuha cyane ibimera bikabura amazi hanyuma bigatuma haba ubutayu ahantu runaka niyo desertification. Flood as a result of rising sea level, kuza imyuzure bitewe n'uko amazi yazamutse nyine akarengera amashyamba runaka cyangwa se imijyi. Flood imyuzure. Habitat destruction for extensive farming, ni kuriya abantu bafata nk'amashyamba bakayahinga cyane bakarengera cyangwa se bagafata n'ibiti bagakoramo imbaho ndetse bagakora n'ibikorwa remezo nko kubaka imihanda cyangwa se gutuza abantu mu gace runaka. Kugabanyuka kw'ikorwa ry'ibiryo
nabyo bishobora gutuma biodiversity yangirika. The increase in food production bikagabanya umusaruro. Large scale deforestation has negative effect in nutrient cycling and can access soil erosion. Mu gutema amashyamba bikabije ahantu hanini cyane, ibyo nabyo bitanga ingaruka mbi ku binyabuzima. Disease that comes as the effect of foods and malnutrition due to famine. Ni indwara ziza z'ibyorezo bitewe n'uko haje inzara cyangwa se indyo mbi, nabyo byangiza ikirere. So is this self-assessment? You will do it for yourself with your neighbor, as we have said that in above. Let's see what is calibration of Samson index. We will see them down there. The Samson index of diversity, Samson index, SEP core index, and the example of them. Mu ncamake iyi Samson index ni kuri y'umuntu bakarikira ibinyabuzima biri mu gace runaka batarinze bareba buri kimwe ngo ni ikihe, ngo wenda hari ibyatsi by'ubwoko ubu metode bakoresha bari kureba inyamaswa ziri mu gace runaka n'uburyo babikoramo. Is the self-assessment, muraza kubikora, murabibona, ibyo tugiye kureba, sample technique to assess the distribution and abundance of organisms. First of all, to calculate Samson index for particular place, identify the habitat to be studied. Ureba agace runaka ugiye kubikuramo, dufate wenda ni mu kibuga runaka, cyangwa se mu gace uherereyemo byabiterwa. The number of individuals sampled for each species must be recorded. Hanyuma buri nyamaswa iri muri ako gace ukayifata nka sample, ukajya uyifata nka species imwe muri sample ugiye gukoresha. To analyze the distribution in the abundance of organisms is in an area of study. There are different sampling methods. Methodi zo gufata ibinyabuzima ureba ibyo ushaka nibyo tugiye kureba. First of all, number A is random sampling method. Ni ugufata by default ukajya ahantu ugahita ukora ugaca kare runaka wenda nka meter square, ugafata inyamaswa zirimo bikagufasha kumenya ako gace kari mu bundi ibinyabuzima bingahe cyangwa se inyamaswa zingahe. Quadratic sampling method ni ugufata ugafata hari akantu k'agakadure kaba ari agakare ukagashyira ahantu muri ako gakare mo imbere ukaza kureba ibinyabuzima usangamo, ubwo turaza kubona ukuntu wabibara ugahita umenya ibinyabuzima biri muri ako gace nabwo ukuntu bigenda. Ntimugire ikibazo, aha turaza kureba amafoto y'izi random sampling method ndetse na quadratic sampling method. Frame quadratic nabyo turaza kubibona, tubwira twihute ducunguze ubwo umwete, dore amasaha ari kudufata. Izi ni square quadratic frame from determining population density. Izi square nizo bagenda bakoresha barambika mu gace runaka, dore nk'aha ufata ibiti, muri kubona ko bafashe ibiti kimwe bakagishinga hano ndetse n'ikindi bagashyira hano, hanyuma na hano bagatambikaho ikindi kugira barebe ibinyabuzima birimo no bamenye kano gace karimo ibinyabuzima bingahe. Ndetse murabona na hano hari kandi baje hano bakora intuza, hano bakora agakadre, hano k'agakare, muri kubona ko bagiye bakora n'utwinshi cyangwa se naka, hanyuma barebe ibinyabuzima birimo no byonyine muri aka gace, babona gushinga bari kuvuga ko ibinyabuzima byose biri muri aka gace ukuntu bingana, nibyo bise quadratic sampling. Ikindi
transect sampling ni method umuntu ari gukoresha wo gufata umugozi akawuca hanyuma agakoresha iyi method yo kurenga ubuzima birimo no gusa hanyuma akaza kumenya ibi byose biri hano hanze ye bingana bite bityo amenye kumenya ko ari agace ibinyabuzima afitemo uko bingana bite n'umubare wabyo. Bert transect method muri kubona ni izi ngingo agenda afata hanyuma akabirambika hano then akagenda yakoze hano quadratic ya mbere iya kabiri iya gatatu ndetse n'iya kane akaza kubona buri binyabuzima bigiye bibamo uko bingana. This is method of transecting. Urugero rwabyo hano netting ni ugufata ukabona iki kintu umugabo afashe we ari kugenda agafata ibyatsi byose biri aho cyangwa se niba ari bakwita netting methods of sampling akaba nk'urobye ibitaka biri hano cyangwa se akabiyora kugira ngo aze kureba ibinyabuzima ari buyoreremo amenye muri aka gace ngo harimo ibinganute ubwo ibi mwagenda mubisoma kugira ngo ducunguze igihe umwete number one times number two over number three mwagenda mubibona nta kibazo izi ngero wazisoma ukazumva then ugasubiza ugakora ukareba izi grasshopper zazimbo zazingana gute grasshopper zinamasana niyo bari bari gukorera hano ngo barebe ngo bingana bite ibi wagenda ubikora ntabwo bikomeye wamaze gusize examples wabikora. Iki gitabo turi gukoresha ni icya Biology Senior 4 mu bigo bitandukanye kirahari nanjye nicyo nigiyemo biology mu wa kane nicyo twakoresheje nicyo cyamfashije gutsinda. So izi self assessment zo wagenda uzikora nta kibazo bityo ukamenya byinshi bitandukanye. Murakoze rero tukaba tubashimiye kuba mwakurikiranye iyi video tukaba twifuje ko mwazakurikirana indi video y'ubutaha kugira ngo mumenye byinshi bitandukanye ndetse muzagire imitsindire myiza. Iki gitabo twakoresheje nk'uko twabivuze hejuru ni icya rebu akaba icyo twifashishije turi kwigisha undi uwo ari we wese nawe yagitira mu kigo akakigiraho hanyuma agakoresha iyi video agasobanukirwa neza. Mwibuke mukore subscribe kugira ngo murebone izindi videos zitandukanye. Hano tuzaba dutanga amasomo menshi nk'uko muri introduction babivuze yari njyewe Gatanazi Rafiki. Aba nifuza ko niba hari comment wagira cyangwa se ikibazo cyangwa se inyunganizi wabyandika ukabitubwira ndetse n'ibindi twaba twatarutse kuko ntawe uvuze byose nta n'ubwo wenda byose ariko nabivuze nk'uko nabishakaga nabinyuza muri comment mukavuga ibyo twajya zibandaho tukabasobanura neza bitumvikana tukabibafasha. Ibyishimo byanyu natwe aba aribyo byishimo byacu dukomeze kugira imitsindire myiza ndetse Imana ibabe hafi murakoze.